Murakoze cyane. Naho Mwaka TV Rwanda irabakunda cyane. Tugiye kwiga ingombajwi yitwa za. Reka dutangirire kuri za zo mu cyapa. Reka dutangirire kuri za nkuru yo mu cyapa. Za nkuru yo mu cyapa. Nuko nguko yandikwa. Iyo ni za nkuru yo mu cyapa. Reka tujye kuri za ntoya yo mu cyapa. Za ntoya yo mu cyapa. Nayo nuko nguko yandikwa. Reka tujye kuri za zo mu mukono. Za nkuru yo mu mukono. Nayo nuko nguko yandikwa. Iyo ni za nkuru yo mu mukono. Reka tujye kuri za ntoya yo mu mukono. Za ntoya mu mukono. Nayo nuko nguko yandikwa. Iyo ni za ntoya yo mu mukono. Mu by'ukuri urabona yuko zino za zitandukanye. Zaza mu cyapa natwakiriza zifite. Mu gihe zaza mu mukono zifite twakirizi. Akakirizi ka za nkuru yo mu mukono ni aka ngaka. Mu gihe akakirizi ka za ntoya yo mu mukono ari aka ngaka. Kandi ikindi icyapa ni kiberama mu gihe umukono uberamamo gatoya uberamira iburyo. Kandi ikindi nuko tuno twakirizi utungutu nyine tujya kwakira izindi nyuguti kugira ngo bifatane kuko umukono ufatana. Murakoze cyane. Amazina ni Justin niyo nkuru. Mukore subscribe mukande no kunzogera kugira ngo ibyo tubagezaho bijye bibageraho mu buryo bworoshye. Ikindi mutange comment igaragaza icyo muvuga kuri ino video. Kandi musharing musangize abandi ibyino channel kugira ngo nabo bajye bayikurikira. Murakoze cyane. Turabakunda ku mutima.